icyo gihe ari kunkuramo indodo atazikuramo aranyitegereza arambwira ngo mama ufite ikibazo ndamubwira ngo nta kibazo arambwira ngo mbwira icyo ufite ndamubwira ngo erega nta kibazo nuko umugabo wanjye adahari arambwira ngo hoya arambwira ngo ndakwitegereje urashonje hanyuma mpereza 500 imana imuhe umugisha arambwira ngo uramenye ntunywa amata ntunywa amata kuko ayo mata yagutera ikibazo hanyuma arambwira ngo genda unywe fanta ya orange ndebye fanta agacupa numva ntacyo kamarira hanyuma nakamata mu gikombe kinini bampereza n'irindazi hanyuma subira yankuramo indodo ndatahangeze ku rwibutso nikubita hasi iyo yari inzara ndabyibuka umwana wa mbere natekerejeho najya ntekereza ubuzima ndimo nari nashonje inshuti yanjye nsonza ndi umubyeyi imaze kubyara nsonza nafite ibyo kurya n'ibyo kunywa yewe Yesu ndakubase cyane ndagushimiye ibyo wankoreye ndagushimiye wowe utabara mbivugiye ku itangazamakuru ndagushimiye cyubahiro kibi cyawe ibyo wankoreye ndabyibutse nukuri mbikwiye kundi wawe umutima akubwiye ngo ni wa mama mu gitondo niho nongeye nibuka ikindi kindi imana yankoreye umwana w'umukobwa icyo gihe rero umuntu nk'uwo mugabo yarambwiye ati rero ndaguha igihumbi ugura amandazi yarambandazi yaragiye kungurira hanyuma tugambana ko dusezerana ko turi buryamane hanyuma kampa igihumbi uyu mugabo anyemera kumpa igihumbi hanyuma igihe dushaka aho tujya kuryamanira ndabyibuka twavuye iwacu nyuma tugira dusa n'abarenga iwacu tujya ahantu munsi n'aharimo ibiti by'avoka icyo gihe yaragiye kumpa igihumbi ngo ngure amandazi kuko nari nyakeneye bitewe n'inzara inshuti yanjye Yesu yakuye umuntu kure ndagira ngo mbwire ngo kuba ntarabaye indaya si uko nirinze ni Yesu wahabaye kuba ntaranduye si uko nirinze ni uko Yesu yahabaye mbabwiye ko nirinze namba beshye n'ubuntu bw'Imana bwahabaye hanyuma mpageze yagiye kumpa igihumbi ndamubwira ntibanza ukimi igihe tugiye kuryama ndamubwira ntibanza umpe icyo gihumbi Mana mu izina rya Yesu Kristo Imana izikurinda Imana nyamana se umwami wacu Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje tugushimiye kugira neza kwawe turagushimiye kuri umukozi w'umuhanga hirya yawe nta yindi mana ibayo uretse Imana ya Meshake Saduraka na Abedenego uretse Imana ya Danyeli mu rwobo rw'intare izina rye nirihabwe icyubahiro turagushimiye kuko wabanye natwe yewe nyakubaha Imana warinze abanyarwanda urinda igihugu cyacu ndetse n'abatuyobora warinze abayobozi bacu nushimwe cyane bukeye turi bazima nubishimirwe kandi niwongere wamamare mu bakwemera n'abatakwemera turavuze ngo ni wamamare izina rye nirihabwe icyubahiro turagushimiye kuko wabaye mu ruhande rwacu tubaye nka Dawidi wavuze ngo iyaba uwiteka atari wabaye mu ruhande rwacu byari byaduhagurukiye byaratumize bungure ariko turakubashye ko wahabaye nushimwe cyane iki gitondo tuzamuye icyubahiro cyawe yewe nyakubaha Imana turavuze ngo ni wamamare kandi rwose ni wamamare yewe ni wamamare izina rye rihabwe icyubahiro turagushimiye kurinda kwawe kwiza izina rye nirishyirwa hejuru turakubashye cyane abagabo ndetse n'abasore ababyeyi ndetse n'abakobwa ndetse n'abana batoya baravuze ngo ni wamamare tugushimiye ko wabanye n'igihugu cyacu kandi ukabana n'ubuyobozi butuyobora tugushimiye ko warinze abanyarwanda ndetse n'abanyarwandakazi uyu mwanya tukaba turi bazima nushimwe kandi ushyirwa hejuru tugiye kwinjira mu ijambo nunyemerere Yesu ntabari twahubwa bari wowe mu izina rya Yesu Kristo wanesheje unyemerenze kubera mikoro wowe uze kwirangururira kandi rwose mu izina rya Yesu jambo abantu bagiye kuritega amatwi rigeho ribakwanaho ribashyira babumvaga ko bidashoboka reka babone ko bishoboka babona ko byarangiye babone ko bitararangira abumva ko batagifite ubundi buzima babone ko akiriho ubundi buzima kuko nzi neza yukuri Imana itabara ngaho imitima ya benshi niyakirira ijambo ngaho imitima ya benshi ninezerwe ngaho nutubera Imana ngaho nuturwanire cyane maze gahunda si tugiye gutangiza reka itangizwe nawe ize gusozwa nawe wite kunyemere tukubere mikoro maze uze kwirangurira kandi iki gitondo duciye bugufiya turakubwiye ngo nutubabarire ibyaha byacu tweze kandi udutunganye tubabare cyane ndetse n'igisa nacyo yewe nyakubaha Imana twandukure mu gitabo cy'abarimbuka twandike mu gitabo cy'ubugingo turagushimye wera kubyumvishije
ngaho tugwaye karibu nikaze kugira ngo bane natwe kanze kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo wanesheje amen. Tugiye kwinjira muri Luka ibice byaho 8 murongo waho wa 43. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo haza umugore uri mugongo wari ubimaranye imyaka 12 kandi wari warahaye abavuzi ibintu bye byose, nyamara ntihagire n'umwe ubasha kumuvura. 44 nuko amuturuka inyuma akora ku nshunda y'umwenda we, uwo mwanya amaraso arakama. 45 Yesu arabaza ati, ninde unkozeho? Bose bamaze guhakana, Petero na bagenzi be baravuga bati, erega databuja, abantu barakugose barakubyiga na ukabaza uti ninde unkozeho? 46 Yesu arababwira ati, hariho unkozeho kuko menye ko imbaraga imvuyemo. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ah, Yesu amuha umugisha mwinshi cyane. Ah, dusanze ijambo ryiza cyane nejeje umutima wanjye. Namagambo dusanze mu gitabo cya Luka atubwira umudamu wari mugongo. Haleluya. Uyu mudamu ngo yari mugongo ndetse abimarana imyaka 12. Yesu ashimwe. Yagiye mugongo abimarana imyaka 12. Abantu batazi mugongo, reka mvuge igihe cy'abadamu iyo kigeze cy'ukwezi. Hanyuma uyu mudamu abimarana icyo gihe. Bibiliya yatubwiye ngo arivuza biranga. Yesu ashimwe cyane. Uyu mudamu yamaze igihe kirekire, birumvikana yari mu gihe kigoye cyane, yari mu gihe kiruhije cyane. Muraza kwihanganira ijwi rimeze nk'irya se, ariko turaza kubana neza. Hanyuma uyu mudamu birumvikana yarivuje, ariko ntiyakira. Yesu ashimwe cyane. Arivuza, abaganga benshi birumvikana yivuje mu bakizungu, ntibamuvura ajya mu Kinyarwanda. Bibiliya yatubwiye ngo atanga ibye byose yivuza ariko ntiyakira, ngo abavuze amumaraho ibye byose ariko ntiyakira. Yesu ashimwe cyane. Abavuzi ngo baramuvura ariko ntiyakira. Uyu mudamu ngo amara igihe kirekire ari mugongo. Yesu ashimwe cyane. Nigeze kubaza umuntu umwe mu bantu dusengana twari mu rusengero, mpagurutse umugabo ndamubaza nkimbwira wa mugabo we, wakwihanganira imyaka 12 ubana n'umudamu wawe utamwegera, umudamu ararukwe nawe ukarara ukwawe? Arambwira ngo ntago byakunda. Wabana n'umudamu mukararana mu buriri, uyu mudamu ntacyo mukora? Arambwira ngo ntibyakunda. Haleluya. Hanyuma nsanga hari igihe urukundo rw'abantu rumwe rurangira, kuko wakwihanganira uyu mudamu ni bake cyane. Bivuze ngo uyu mudamu yagendaga jojoba ayiwe Kristo, turagushimiye. Yagendaga jojoba, ibyo yambaye byose bikongera bikandura. Birumvikana ko yageze n'igihanukira abantu, abantu baramwanga baramuhunga. Yesu ashimwe cyane. Nzanye ijambo rikubwira ngo ntago Yesu akanzwe n'ibyo abantu bakuvuzeho, ntakanzwe n'uko abantu bagutaye, ntakanzwe n'ukuri mu bigeragezo byinshi, ahubwo Yesu akeneye kumwizera gusa. Numara kumwizera, Yesu araza ahindura ibyanze guhinduka. Ongera umvugire ngo amen. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya tubwiye ngo amara igihe kirekire arivuza, ngo abazwa n'abavuzi cyane. Impamvu yabajwe nabo ni iki? Aho ageze baramubwiraga bati zana ihene y'ibara rimwe, abandi bati zana ijya, abandi bati zana inkoko, abandi bakamubwira bati genda uzana imyenda yawe, abandi bakamubwira bati gurisha ibyo utunze, abandi bakamubwira ngo gurisha isambu yawe. Ngo abazwa n'abavuzi arivuza igihe kinini ariko ntiyakira. Aza kumva inkuru y'umugabo witwa umwami Yesu, ariyo nkuru nkuzaniye. Tuvuge ngo amena. Yiwe tuvuge ngo amena. Ibyo wiringiye byose byarangira, ariko wizeye umwami Yesu ntazakorwa n'isoni. Maze iminsi mfite ijambo rivuga ngo amaboko y'abantu yakunaniwe niho Imana kuramira, amaboko y'abantu yarushye niho Imana kuramira. Tuvuge ngo amena. Undi mwana umwe nawe abyutse ambwirira ijambo, arambwiye ngo inzugi zifunze nta usohoka nta n'uwinjira. Ahita ambwira ngo aho hantu Imana igushakiye inzira, Imana ishatse aho usohokera. Imana ishimwe. Twongera tuvuge ngo amena. Hanyuma uyu mudamu nabitekerejeho cyane, mbitaho umwanya, ariko nsanga uyu mudamu yarababaye.
uyu mudamu yararuhijwe cyane, uyu mudamu yarafite ibibazo byinshi cyane, nawe ibaza kugira ngo umare imyaka 12 uri mugongo utaruhuka. Hayi nta mwanya n'umubona wo kuruhuka, ngababazwa n'abavuza rivuza, haba bari giye kirekire umudamu ntiyakira. Tuvuge ngo amina, haleluya. Shobora kubona unteze amatwi, ariko hari ibikugerageje, hari ibikubabaza. Nzanye ijambo rikubwira ngo witinya, ibyo biguteye ubwo Yesu arabishoboye, ibyo wumva utashobora Yesu arabishoboye, ibyo wumva biguteye gutinya Yesu nyiringabo arabishoboye. Tumuzamura icyubahiro, ongera umvugire ngo amen. Bibiliya irambwira ngo nuko uyu mudamu igihe kimwe aragenda ajya aho Yesu ateranije abantu, ngo ahageze aravuga ati ntacyo bintwaye, namaze gusobanukirwa neza ko ari umwami n'umukiza, namaze gusobanukirwa ko uyu mugabo afite imbaraga zikiza. Nagira kubwira ngo uyu mwanya wizeye muri iri jambo turi gusoma, turi kwigisha, iri jambo ryakugeza kure, iri jambo ryakugeza ku gisubizo cyawe. Urasabwa kwizera Imana, tuvuge ngo amina rata, tongera tuvuge ngo amena. Urasabwa kwizera Imana si yanjye, urasabwa kongera kwiringira Imana. Uyu mudamu yagize kwizera kuri hejuru cyane, yagize kwizera kuzamuye cyane, yagize kwizera gufatika, haleluya, yagize kwizera gukomeye. Maze iminsi mvuga ngo igihe kimwe nzaza nicare kuri radio gusa, kugira ngo batazabasha kumva ubuhamya kuri tube, byibura bumva ubuhamya bwanjye kuri radio. Ndumva nshaka kuzaza nkavuga iyi Mana, hanyuma nkayera hasi mu mizi, kuko iyi Mana yacu iratabara. Tuvuge ngo amina, haleluya. Ndagira kumbwira ngo uyu mwanya abantu bakubona mu ishurimo, bakabona ko ntacyo uzimarira, bakubona muri mu gitenge cya rumbiya, bakubona mu myenda idasobanutse, bakubona wambaye bodaboda zacitse, abantu bakubonera amadeni ndetse no mu burwayi, ariko ejo mu gitondo ndo wabahindura byose birashoboka. Ejo Imana yabihindura byose bigahinduka. Imana yacu irashoboye. Tuvuge ngo amen. Ejo mu gitondo abantu wabatungura, abantu bakibaza uburyo Imana itabara. Tuvuge ngo amen. Ndumva nshaka kuzavuga uburyo Imana itabara. Iyo nyivuze, iyo ndi kuvuga imirimo yayo mbura ahantu mpera, mbona iyi Imana ari ngari. Iyi Imana ntabwo nayifunganye, ntabwo sinabona uko mvuga ibyayo, ntabwo njye mbona birandenga mbura uko nyivuga. Tuvuge ngo amina rata, kuko iyi Imana itabara abatagira shinge na rugero. Iyi Imana ihindura amateka. Nshuti yanjye, va ku byo abantu bavuga nta diplome, nta mashuri, nta moko, nacyo iyi Imana yacu iratabara. Tuyizamura icyubahiro, ni ukuri kose iyi Imana yacu iratabara. Ongera mvugire ngo amen. Iyi Imana yacu igira neza, iyi Imana yacu ihindura amateka, iyi Imana yacu iragabura, iyi Imana yacu irambika, iyi Imana yacu ihindura amateka. Ndagira kumbwira ngo wenda uri mu kibazo nk'icyo narindimo. Yesu ashimwe cyane. Uri mu kibazo nk'icyo narindimo. Nigeze mba mu kibazo cyo kuba umuyaya, sinyangira ikibazo cyo kubivuga umuntu umwe yarambwiye ngo ariko pastor wajya ureka kuvugaho Imana yagukuye. Iyo ndi kuvugaho Imana yankuye ntacyo bintwara. Iyi Imana nzayivugira kugeza mpfuye, nkiri mu isi nzayivugira. Uko babyemera ntibabyemera, nta kiza tumu ntavugaho Imana yankuye. Yesu ashimwe cyane. Nabyibuka nkora akazi ko mu rugo, iyo umuntu hari umukozi w'umuntu, hari igihe nyokobuja kwirukana igihe ashakiye, ashaka kubwira Sama, akubwira ngo fata ibyo wuzuye ngo ugende. Yesu ndagushimira ko wandindiye muri za Nyamirambo, aho naho narahabaye, ariko Imana wankuye. Tuvuge ngo amina. Hanyuma mabuja akanyirukana igihe kimwe, iri joro nibwo nibutse saa cyenda ndi gusenga, nibwo nibutse ukuntu mabuja bigeze bangirukana nijoro, hanyuma ndara hanze ndi umwana w'umukobwa, aho hantu Imana irahandindira. Ariko Mana ndakubashye cyane, ndarahanze buracya, aho naho Imana irahaba. Iyi Imana yacu rero irakomeye. Tuvuge ngo amina. Nawe utekereza umuntu wari umuyaya none akaba ari umushumba. Tewe yavuze ijambo rimwe ngo kuri Imana itanga umugisha umugino mu cyaro, ntabwo urobanura ku butoni. Tuvuge ngo amina rata. Arongera avanga ibintu byose birashoboka ntakinanira Imana, haleluya. Hanyuma ubwo buzima mbubamo, ndagira ngo twinjire muri iri jambo, ntabwo ubuhamya bwanjye bwazarangira, bwaza gutuma nica ikibwiriza. Ariko ubwo buzima mbubamo, hanyuma naho nkuriye, igihe mbaye nk'ushaka, nabwo ubuzima buba ubundi buzima. Hanyuma ntangira kwikorera icyo bita agataro. Iyo mbivuga ntabwo ngira isoni. Umwe mu bana banjye arambwiye atari kuma nti ati kuko buriya kuko wacuje agataro. Ndamubwira nti yego, agataro narakikoreye. Umukobwa wanjye wimbajije turi kumwe arambwiye atari ko buriya wacuje agataro koko. Ndamubwira ngo narakikoreye, ntacyo bintwaye, naranguzaga bitatu. Mana huwa nkuye. Iyo ndi kuvuga Yesu ntago sinzi, arandenze cyane Yesu. Dawidi aravuze ngo uri ya gusa
impamvu mvuga hamya bwanje niki ndagira nkubwire ngo ubuhamya bwanje ujye wumva Imana yankuye wumva ko na Imana izahagukura kandi iyo mvuga ubuhamya nta kibazo ngira kuko naho muramvuga ngo ntaga Imana yakora ikosa risubizaho yankuye ndi gishoro cyayo ntaga Imana yankomba ntago byakunda hanyuma gatoro ngagenda nguza bitatu kwa mutangana ahanyabwo kwa mutangana nkagenda nkaranguza bitatu nkaranguza bitatu nkafata igihumbi kimwe nkarangura ico biti kimene kinyanya cyangwa umworohera Yesu we mana ndakubashye cyane cyangwa umworohera hanyuma nkarangura umworohera w'igihumbi nkahita mfata karoti za 500 biti kinyamu nkahita mfata intoryi za 500 hanyuma nkashyiraho imiteja ya turuwasa nkashyiraho ibitunguru bya gisenyi biti kinyamu nkashyiraho nabi bya 300 cyangwa 400 hanyuma nkatoragura n'udusende cyangwa n'udupavuro tw'ijana hanyuma nkashyira ku nkikora nagira mu rugo nari ntuye nkabipakira nkashyiraho gataro hanyuma nkikora ku mutwe nkagenda mvuga ngo mbese muraha icyo gihe nagikoze babicuruje n'ubundi nkorera Imana ndi umuririmbyi ariko ntago byatumye ntaririmbira Imana ikajya imbwira ngo nzakugira neza mwana wanjye ufite nzaye Imana icecekere Imana izagutabara ese wavuganye n'Imana icecekere Imana izagutabara wikangwa nuko diplome imaze igihe ntakazi urabona icecekere Imana izagutabara wikangwa nuko urambagizwa bipfa igihe cyawe n'ikigeruka bwawe buzaba wikangwa nuko maze igihe kera cy'urudwaye none Yesu yagukiza afite imbaraga n'ubushobozi uyu mugabo arihagije tumuhaye icyubahiro ubwo buzima mubamo bwo gucuruza gataro ariko umunsi ntazibagirwa ni igihe nabicuruzaga imvura y'imiragwa mu gitondo imvura ikabiragwa yumvuye kurangura sambire hanyuma imvura ikagwa nkabyikorera nkajyagenda nkomanga ku nzu z'abakire bandebera mu madirishya kuko imvura yagwaga nkabakomangira mu byondo imvura yanyagiye nikure agataro imvura yanyagiye nshika nshuti yanjye nkunda kuvuga ngo nibagiyeho Imana yankuye naba ndingaye ndamunsi w'inyuma nkagwa naba nkomerekeje Imana uretse ko nanasara nkirukanka amateka yanjye igihe nguye nasara nkiruka ndabizi neza kuko Yesu yankoreye ibitangaza hanyuma nkajya ngenda mbaza ngo murahaha Yesu ashimwe cyane abambwira bakambwira bati mbese ufite iki nkababwira ngo mfitemo intoryi karoti igihe nabonye amashu nkababwira ngo nabonyemo n'amashu hanyuma igihe kiragera imbaraga zirashira amafaranga bitatu abura icyo arangura murabizi neza hari igihe ibintu bihenda nyanya zigahenda ugasanga akadobo k'inyanya kageze muri bitatu cyangwa bibiri atanu ibasegeze mu icumi icyo gihe nyanya z'igihumbi nta ziba zihari haba hari nyanya z'ibihumbi bibiri atanu zimworohera cyangwa se bitatu cyangwa bine cyangwa bitanu imbaraga zirarangira hanyuma ntangira kwibaza uko tuzabaho Mana nkuko wafashaga abasogokuruza natwe uzadufashe mu minsi ya nyuma hanyuma ubwo buzima mbubamo ubuhamya bwanjye ni burebure nta nubwo nabivamo ubwo buzima mbubamo sinzibagirwa ubwo nagiraga inkweto imwe inkweto igacika ndi mu rugo nkahita nyambara ndi nkayitwara mu ntoki kugira ngo niduhura ubone ko ari bw'inkweto yanjye icitse ariko mu by'ukuri nta yindi nkweto nagiraga uretse iyo y'igihumbi Bwana Yesu asifiwe ubwo impamvu mbivuze ndagira ngo wumve Imana yatabaye Diane wa kwa Bidodomu Diane wo hasi Rodobari kwa Makini kwa Mwenemiyeri ndagira ngo wumve yatabaye Diane nta mwaka n'umwe nagiyemo habe n'uwa mbere nize ariko yasagira neza nanjye mbasha gusoma ntacyo bintwaye kandi nkunda kuvuga ngo nibyo ntaramenya nzabimenya nziga ndacyafite imyaka yo kuba najya mu ishuri ongera mvugire ngo amena ubwo buzima mbubamo aya mafaranga nayo ararangira kuko yari makeya mana ikajya imbwira ngo humura nzakugira neza humura nzagutabara haleluya ayiwe Yesu ndakubashye ibi bikabane ngo pampegise njye ntabyo narinzi ayiwe umwana wanjye wa mbere yambaye igitambaro pampegise cyangwa irange se ariko Yesu ndamwubashye cyane nibuka umunsi wa mbere umwana wa mbere namubyaye naramubyaye njya igihe nsubiye gukuzamo indodo nari ndi kumuhima umuganga wamfashije Imana izamuha umugisha mwinshi cyane icyo gihe ari kunkuramo indodo atazikuramo aranyitegereza arambwira ngo mama ufite ikibazo ndamubwira ngo nta kibazo arambwira ngo mbwira icyo ufite ndamubwira ngo erega nta kibazo nuko umugabo wanjye adahari arambwira ngo hoya arambwira ngo ndakwitegereje urashonje hanyuma mpereza 500 Imana imuhe umugisha arambwira ngo uramenye ntunywa amata
ntunywa amata uko aya mata yagutera ikibazo hanyuma arambwira ngo genda unywe fanta ya orange ndebye fanta agacupa numva ntacyo kamarira hanyuma nakamata mu gikombe kinini bampereza n'irindazi hanyuma subira yankuramo indodo ndataha ngeze ku rwibutso nikubita hasi iyo yari nzara ndabyibuka umwana wa mbere natekereraho najya ntekereza ubuzima ndimo nayo nashonje inshuti yanjye nsonza ndi umubyeyi imaze kubyara nsonza nafite ibyo kurya n'ibyo kunywa yewe Yesu ndakubashye cyane ndagushimiye ibyo wankoreye ndagushimiye wowe utabara mbivugiye ku itangazamakuru ndagushimiye cyubahiro kibi cyawe ibyo wankoreye ndabyibutse ni ukuri mbikwiye kundi wawe umutima ndakubwiye ngo niwamamare birashoboka ko uyu mwanya umeze nka Diane ndabyibuka nasize umwana mu rugo ndasohoka ntekereza kujya kwa shangazi numva ntacyo bazamarira ntekereza guta umwana wanjye numva ntabwo bikunda hanyuma nsubira mu nzu ubwo buzima mbubamo bwo bw'inzara kandi ndi umubyeyi Yesu arahandindira reka tugaruke amateka ya Diane ni maremare cyane nubishobora ufite nubishobora igihe kimwe uzajye ku Ihumure TV uzansanga uzumva ubuhamya bwanjye Yesu ashimwe cyane aho Imana yankuye ni harehare cyo kuba nanjye ndumva nkomeje kuvuga ubuhamya bwanjye kandi nshimiye Imana ifitemo uruhare ndabizi neza Imana izashoboza kugira ngo abantu bose bumve Imana ikuru tuvuge ngo amen ntabwo njya ngira ikibazo cyo kuvuga ubuhamya bwanjye mu gitondo niho nongeye nibuka ikindi kintu Imana yankoreye ndi umwana w'umukobwa igihe nari umwana w'umukobwa iwacu kubera amateka y'iwacu nayo yaragoye cyane bitewe n'inzara bitewe no gusonza bitewe no kwicwa n'inzara naryamye kuri matora ruko ndi mu kazi kwa mu rugo iwacu ntayo nagiraga umuriro w'amashanyarazi narabonye numva ni ibintu bitabaho ko aribo bwa mbere nari nkubonye birashoboka ko wavukiye mu mashanyarazi wowe ariko hari abantu bavukiye hari abantu bafite amateka icyo gihe rero umuntu nk'uwo mugabo yarambwiye ati rero ndaguha igihumbi ugura amandazi yari amandazi yaragiye kungurira hanyuma tugambana ko dusezerana ko turi buryamane hanyuma kampa igihumbi uyu mugabo anyemera kumpa igihumbi hanyuma igihe dushaka aho turi bujye kuryamanira ndabyibuka twavuye iwacu nyuma tujya dusa n'abarenga iwacu tujya ahantu munsi naharimo ibiti byavuka icyo gihe yari agiye kumpa igihumbi ngo ngure amandazi kuko nari nyakeneye bitewe n'inzara inshuti yanjye Yesu yakuye umuntu kure nkamubwira ngo kuba ntarabaye indaya suko nirinze ni Yesu wahabaye kuba ntaranduye sida suko nirinze nuko Yesu yahabaye mbabwiye ko nirinze namba beshye n'ubuntu bw'Imana bwahabaye hanyuma mpageze yagiye kumpa igihumbi ndamubwira ntibanza ukimpa igihe tugiye kuryama ndamubwira ntibanza umpa igihumbi arambwira ngo mpa ndakigo ndamubwiye ngo yabanza umpa igihumbi icyo gihe cya gihumbi aho yakakimpa yarakinyima sinzi ukuntu namucitse ndirukanka hanyuma nyuma y'igihe kimwe mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri bahita bavuga ukuntu uwo mugabo arwaye sida aho naho Imana irahansimbutse niba uri kunyumva ihangane ungurize nzamura Imana icyubahiro nanjye nzakwishyura ejo hazaza ubuhamya burakomeje mu isi hanyuma reka ngarukire mwihangane ubuhamya bwanjye ni amateka igihe kimwe nshuruza agataro nigeze mvuga ngo igihe kimwe nanjye nzarimba ngo ninjye wa mugore wajyaga nzunza agataro sitera zihangane nimvuga ninjye wa mugore ntazagira ikibazo kandi sitera n'inshuti yanjye Imana imuha umugisha hanyuma tugarutse ku ijambo ry'umugore ari mugongo narundogoye cyane Imana ndakubashye cyane uyu mudamu yari mugongo ngabazwa n'abavuzi igihe kinini abazwa n'abavuzi igihe kinini ariko igitangaje ngo aza gusobanukirwa neza ko Yesu hari ahantu hari aza kumenya neza yuko Yesu hari ahantu hari nk'uko nawe wasobanukiwe neza yuko iki gitondo wumvise ubutumwa bwiza ukumva ijambo hari icyahinduka kandi ni ukuri iri jambo rirarema nta kindi cyankuye mu buzima nari ndimo ni ijambo nta kindi cyatumye ntabarwa ni ijambo tuvuge ngo amena ngo nuko asobanukirwaho Yesu ari ngo arirukanka cyane asanga abantu ni benshi ngo arabyigana ageze kuri Yesu ngo akora ku nshundura ye gusa akora ku nshundura ntabwo yanamubwiye ngo sengera ntabwo yamubwiye ngo afite ibyifuzo ahubwo yarizeye aragenda ngo ageze akora ku nshundura ye ngo uwo mwanya agikora ku nshundura Yesu ngo Yesu yumva ko imbaraga imuvuyemo agiwe tuvuge ngo amina ngo yumva ko imbaraga zimuvuyemo ngo yumvishe imbaraga zimuvuyeho ngo ahita abaza arabaza ngo ninde unkozeho
nindu nkozeho abantu ngo barambwira bati mwigisha abantu barakubyiga none ngo nindu gukoza abantu barakubyiga none ngo nindu gukozeho arababwira ngo hoya nabyumvise hari imbaraga imvuyeho uyu mwanya imbaraga za Yesu ziza mu buzima bwawe imbaraga z'Imana ziza ku buzima bwa shiti yanjye imbaraga z'Imana ziza ku buzima bwawe tuvuge ngo amen hanyuma ngo nuko Petero arababwira ngo ariko mwigisha yewe mwigisha abantu barakubyaho nindu gukozeho mwigisha nawe barakubyaho nindu gukozeho ngo aramubwira ngo hoya databuja nabyumvise ngo nuko umudamu aramwegera amubwira ngo mwigisha ni nge ukozeho ayi tuvuge ngamina aramwegera aramubwira ngo ni ngewe ugukozeho tuvuge ngamina reka yihangane wengira subiremo ku murongo wa 45 twumva kwavuze yihangane 45 hansubiriremo kugira kuri 65 Yesu arabaza ati nindunkozeho aravuze ngo Yesu arabaza ngo nindunkozeho yego bose bamaze guhakana bose bamaze guhakana baje Petero na bagenzi be baravuga bati erega databuja abantu barakugose barakubyiga nawe ukabaza uti nindunkozeho 45 yego Yesu aramubwira ati harunkozeho kukomenye ko imbaraga imvuyemo haleluya harunkozeho najya kumubwira ngo uyu mwanya ukwiye gusenga amasengesho yakura ku mutima w'Imana kwiye gusenga amasengesho yahindura ubuzima bwa shiti yanjye najya kumubwira ngo nta handi hantu uzakirira uretse gusenga tuvuge ngamina rero ngo uyu mudamu nawe akora kuri Yesu akimukora ikomeje murongo wo hasi ngo yamukoze isoko y'amarasiti kama haleluya ngaramubwira ngo mwigisha data buri njye ugukozeho ngo uwo mwanya Yesu aramubwira ngo igendere kwizera kwawe kuragukirije tuvuge ngamina haleluya ndagiye kumubwira ngo rero ushobora kuba uri mu buzima bumeze nk'ubwo nari ndimo ushobora kubona ko byarangiye ariko mbira itangazo mu ijuru hari Imana ndagiye kumubwira ngo hari Imana ihindura amateka hari Imana ihindura ubuzima ndagiye kumubwira ngo va mu byo wiringiye iringira Imana va mu byo biguhangayikishije iringira Imana nshuti yanjye uramenye ko kwangiza ubuzima bwawe kugira ngo wikwangize ubuzima bwawe wimara nka Esawu na Yakobo abana ba Rebeka bagurisha umugisha wabo wa tuvuge ngamina Esawu akawugurisha kuri Yakobo kugira ngo abone indonko y'ibishyimbo gusa nawe witanga ubuzima bwawe kugira ngo utazicuza nijye wambwira ngo umugabo yagusambanya akagomba 30 ukayarya ukazarinda usaza uri kurizwa n'indwara yaguteye tuvuge ngo amen ongera wiringira Imana nshuti yanjye ongera wizera Imana wiva ku Mana wita ibyiringiro Yesu aratabara wibura ibyiringiro Yesu agira neza nagira mubwira ngo ni ukuri nanjye nageze mu gihe cyari kingoye ariko Yesu ahindura amateka nkunda kuvuga ngo iyo mvuga Imana ya Daniyeli nkavuga Imana ya Aburahamu ntarayibona byari kungora ariko nshimiye Imana ko ndi kuvuga Imana nabonye nshimiye Imana ko mvuga Imana ahuye nayo imirimo yakoze yayo iratangaje kandi iraboneka tuvuge ngamera Yesu ashimwe cyane ndagira kubwira ngo izere Imana rero zere Imana kandi ukomere igihe kimwe yigeze yitegereza Samuel iramubwira ngo Samuel we iramubwira ngo ngiye gukora ikintu mu gihugu cya Israel abazacyumva bose amatwi y'abazacurinjira ngiye gukora ikintu mu gihugu tuvuge ngamira ndagira kubwira ngo rero nawe izere Imana Yesu azakugira neza Yesu azagutabara Yesu azagutambutsa utabashe gutambuka Yesu azakurwanirira we ivuga ngo igihe nasengeye hari n'abakunda kuvuga ngo abapasiteri barabesha ntago ni ukuri kose ntago mbesha Yesu ashimwe cyane ntago mbesha ni ukuri nubishaka kuzareka duhure hanyuma nkunda kuvuga ngo uwabishaka we sinamujyana aho mvuka akabaza amateka ya Diane tuvuge ngo amenera kandi si njye wa mbere abantu benshi bafite aho Imana yabakuye hanyuma uyu mudamu mbere yatubwiye ngo yarababajwe n'abavuzi ahari wenda famiye ze zari zamwanze ahari wenda imiryango ye yari yamutaye ahari wenda yari yishwe n'agahimba ahari wenda yari afite ibibazo bitandukanye ariko uyu mudamu aravuga ati igihe maze ndwaye namaze kumva ko hari aho Yesu ari reka nihute nshuti yanjye najya kumbwira ngo iki gitondo aya madeni ufite Yesu yayishyura gitondo ngo muranyigire Yesu yayikiza Yesu ashimwe cyane
ayo maruma azigiye uri kurira Yesu yayahoza shiti yanje mungira avuze ngo bigagaye ndasugorurira ava ngo kugira ibazo sugoruganya ava ngo kwicwa n'inzira sugorusaba ngo hari imana yakwibuka ibazo bya bikagira iherezo tuvuge ngamina rata ndajambwire ngo rero komera kandi wiringira imana subira ku rufatiro subira ku rufatiro shiti yanje gwicika intege ah sobanukirwa imirimo y'Imana keneye kwizera Imana keneye guhaguruka gashaka Yesu keneye guhaguruka nimvuga guhaguruka ntiwumva kuva mu rugo rwawe oya ahantu uri hose fata icyemezo kira Yesu mugira ngo ndagukeneye ngo mbere umwami n'umukiza nta kinzoga zakumarira izo nzoga wazinywa zikakwicira ubuzima aya matabi ntacyo akumarira zakwicira ubuzima ariko hari Yesu yindura ubuzima hari Yesu yindura amateka hari Yesu uvana umuntu ahantu wakomeye hari Yesu nshuti yanjye hari Yesu Yesu ashimwe cyane ndibuka umunsi wa mbere antunga telefone ya telefone yisanzwe abantu bari kunteranyiriza kugira ngo nkunde ngira telefone ubuzima bwanjye burabaje cyane ariko hari Imana ihindura amateka n'ubuzima tuvuge ngamye narata ndaje mubwira ngo komera uyu mwanya y'inzura abona ko ntayo ufite ariko hari Imana yatanga ndaje mubwira ngo humura izera Imana Yesu ntazemera ko bagusohora izera Imana ntazemera ko iyo ndwara urwaye kwica izera Imana Yesu azakugirira neza ongera mvugira ngamye narata Yesu wacu ari hagije tuvuge ngamye Yesu wacu ari hagije Yesu wacu afite imbaraga n'ubushobozi ongera Yesu mwizere yewe ashite umusaraba wibura ibyiringiro wivuga ngo bivuyemo wivuga ngo ndabiretse yeye hayiwe Yesu we wimuva Yesu aragukunda Yesu akwitaho nshuti yanjye Yesu ari kumwe nawe umuntu umwe yarambwiye ngo mbese n'iki umuntu yakora ngo asubizwe nta kintu wakuretse kwizera Imana no gusenga ugakiranuka ibindi byose Imana izabikora ndaje mubwira ngo rero ongera ukomere kandi usenge ongera wiringira Imana subira ku rufatiro yewe ashite umusaraba wikangwa n'iminsi n'ibihe tuvuge ngamina ndaje mubwira ngo humura wigira ubwo bashiti yanjye bivuga ngo abantu baranyanse bivuga ngo abantu barandetse bivuga ngo ntaga abantu bankunda oya iminsi uhagazemo nisobanura igihe urimo iminsi usobanura igihe uhagazemo shiti yanjye igihe Imana yagutabaye abantu bazamenya ko wasenze ndaje mubwira ngo komera rero ongera wiringira Imana shiti yanjye uyu mudamu yagize kwizera afite indwara amara imyaka 12 ariko ageze kuri Yesu akoze ku nshundura ye gusa uwo mwanya usoye kuyamarasira kama ndaje mubwira ngo nawe rero fata icyemezo wizere hongera wizere Imana hongera wizere Imana shuti yanjye biva mu byiringiro wivuga ngo nashatse akazi wivuga ngo narashakishije wivuga ngo baransengeye none ntagihinduka nzanye itangazo rivuga ngo izera Yesu wenyine niwe ufite uko yabigenza bikemera kandi Yesu aratabara maze igihe kirekire ushaka umwana yewe shuti yanjye rwose Imana itanga abana tuvuge ngo amina haleluya nzanye ijambo rikubwira ngo komera rero komera kandi usubira ku rufatiro tuvuge ngamene komera kandi usubira ku rufatiro Yesu ashimwe cyane ndabyibuka najya nganja kurimba nkamanuka nirukanka nakundaga indirimbo ya Jaradine nkayishyiramo nkagenda nirukanka numva indirimbo ngiye kurepeta ntibyatumye nakorera Imana Imana yangiza kunyitura Imana yakigira neza rero Imana yakira tabara tuvuge ngo amena Yesu ahindura amateka ndiye mbwire ngo komera rero wibura ibyiringiro mera nk'uyu mudamu wavuze ngo icyo mfa nuko ngira kuri Yesu ndiye mbwire ngo ntago ikingenza ari uko duhura kingenza ari kugiye kwizera Imana zera Imana yewe zera Imana komera shuti yanjye komera shuti yanjye komera shuti yanjye ibyo bikurwanya Imana ije kubikuraho ibyo bigutoteje Imana ije kubikuraho ubwo budwaye maranye igihe Imana ije kubikuraho bibiri yambwira ngo ko nta jambo Imana ivuga ngo rihere Yesu aje guhindura amateka ongera mvugira ngo amen Yesu nyiri ngabaje guhindura amateka Yesu nyiri ngabaje guhindura amateka Yesu nyiri ngabaje kukurwanirira ongera mvugira ngo amen mvugira ngo amen mvugira ngo amen mvugira ngo amen.